Gusiba kamace no kureka WhatsApp, gukwepa korari no kwibeta abajama, no kwicwa n'icyaka n'icyorezo cyayo, aho kureba ku gacupa ukareba igicupuro, ugashegera agakayi ukanihisha umusheri ukagendana ishapure, birashoboka cyane atari uko wakijijwe se cyangwa wahawe n'inshingano zindi, gusa byonyine ari uko amakuru y'ikizami yabaye kimomo. Ntiwongera kuvuga, kugenda biranga, kumiraza shwidata, uburwayi aho ngaho, icyo bita kubyibushya. Ikizami buriya ntigikangwa ko wize wararaga amajoro ukazinduka ayandi, iyo kije uradagaga ukarwara umusonga ugasinda modire. Iyo ugiye usitasita usohoka utabaza utiye baba ndahiye, gatindira itekiti ngaho ndagufasha. Mugire ibihe byiza mwe mufite ibizami, muzashire ubwoba njye mbaziho ubwenge, mugeze kaminuza muzakore neza, abasangirangendo tuzanabitsinda. Ibyo twakoze njye mbona byo byari bikomeye, ibi ni ukunywa amazi.